birabikwa. Hari abantu bakoze ibintu byiza ariko habura amavuta y'ingororano, bakora ibintu byiza, bakora ibintu bidasanzwe, bijya mu mafayirozi, birabikwa, biri mu tubati, byarabitswe. Moridekayi aguma ku irembo, Moridekayi aba mu buzima busanzwe, kandi akazi yakoze kagomba kumuhesha umwanya wa kabiri ibwami, ariko aguma ku irembo yicaye ibwami. So ndimo ndavuga ko aya mavuta Imana yambwiye, iyo umuntu ufite ikintu yakoze ariko ingororano yahawe nizihwanye n'icyo yakoze, uyu mwaka Imana ya Isiraheli, haleluya, Imana ya Isiraheli, Imana ikora, Imana ivuga, Imana yakunumyeho, Imana yamaye ubuhanuzi, Imana mvuga, Imana yo mu ijuru, ikureyo dosiye yawe mu izina rya Yesu, uhabwa ingororano. Ngo igihe kimwe to nawe rero sinzi imyaka umaze ukora n'ugororerwe, sinzi imyaka umaze utava ahantu uri, yaba ari 5 nka Moridekayi, yaba ari 30, yaba ari 10, yaba ari 20, umaze wicaye ahantu hamwe, umaze ukorera ahantu hamwe, umaze business idakora, umaze business idahinduka, umaze igihe urugo rudahinduka, umaze igihe akazi kadahinduka, umaze igihe uri mu mwanya umwe utavamo, umaze igihe ibyo ukora utabibona, umaze igihe ibyo ukora ibyiza akaguhemba ibibi, umaze igihe ufasha abantu akaguhemba kukuvuga, yaba ari imyaka 10, uyu ni umwaka wawe nawe. Uyu ni umwaka wa Moridekayi yo kuva ku irembo agahabwa ingororano. Nitakukinguriye, Imana itakuburaniye, Imana itakuvugiye, niwo muvukana arakuriganya, niwo muvukana ariganya ibihembo byawe, niwo muvukana guteza ibibazo, niwo mwosibere rimwe guteza intambara, niwo mwakundanya gutera intambara, n'umugore washatse gutera ibibazo, n'umugabo wagushatse gutera ibibazo, n'umwana wabyaye gutera ibibazo. So ntabwo wigeze agaciro uwo muruho, ntabwo wigeze agaciro icyo gikorwa cy'uko nta tungo ryongeye kuramburura, cy'uko nta mfizi yongeye kuribwa mu gasozi, cy'uko nta mujura yongeye kwiba amatungo, ko Yakobo yarindaga ku manywa na nijoro, akicwa n'ibitotsi, ku manywa akicwa n'izuba, ariko ntiyamugirira imbabazi. Isi nta mbabazi dufitiye, isi nta muhi dufitiye, isi nta rukundo dufitiye, ariko Imana twizeye idufitiye urukundo kurusha isi. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Bene data, nshuti zanjye, bavandimwe bo duhurira kuri channel ya Niki, Bishop Niki, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, kandi muri beza ko mukomeje kudukurikirana, kandi nzi ko Imana imikora ibintu binini mu buzima bwanyu kubw'ubuhanuzi Imana yamaye uyu mwaka kuganiriza abantu b'Imana. Nzi neza ko hari imirimo minini migari abizera Imana izakorera mu buzima bwabo uyu mwaka utararangira, kugeza mu kwezi kwa 3 kurangira kwa 4, hari ibintu Imana izatangiye gusoza mu buzima bwanyu. Niyo mpamvu rero mbashimira cyane, kandi mbasaba ko mwakomeza kubana natwe muri ibi bihe by'ubuhanuzi no gusenga no kumva ijambo ry'Imana. Nzi neza ko hari icyo ijambo rikora. Turakomeje rero ku buhanuzi bwacu. Ubushize twavuze ku bintu bibiri iby'Imana yavuganye nanjye, ikanuma kubwira abantu bose aho bazaba ari hose, abazabyumva bose, kandi abazabyizera bakabisengeramo. Imana imbwira ko izaba connectinga muri ayo mavuta, bakaba connected muri ayo mavuta uyu mwaka wose. Ubwa mbere twavuze guhuzwa n'umuntu ufite umumaro ubuzima bwacu. Cyo ni ikintu gikomeye. Turebe inyungu zo kugena n'umuntu ugufitiye ubumaro. Turongera wo kwakira ingororano, wo kugororerwa, guhura n'umuntu w'umumaro cyangwa abantu bafite umumaro ubuzima bwawe, kuvugwa neza. Twinjiye mu kugororerwa, umwaka w'ingororano. Haleluya. Imana ya Isiraheli dukorera ikugororera buri cyiza cyose wakoze. Dawidi yigeze avuga muri Zaburi avuga ngo Imana ngo ikwibuke, yibuke ingwano zawe, ngo igeze no ku rwego rwo kwibuka ituro watuye. Ituro rito watuye
uzi icyo bivuga icyo? Imana yibuka ingororano zawe mu buryo yibuka n'akantu gato wakoze. Haleluya. Rero reka mbabwire, nimba hari ikintu umwanzi ajya akora, ajya ariganya ingororano. Buriya niba babeshye, abantu bose bakora ibyiza cyangwa bakora cyane, siko bose bagororerwa ibyiza cyangwa se ibihwanye n'ibihembo bakoze. Hari abantu bakora bakaruha, bakavunika, bagatekereza, ukareba umuntu we niyo yikoreye kampani ku mutwe wenyine, ariko wagira umusaruro asarura, ukareba uhwanye n'ukora ibisanzwe. So rero uyu mwaka 2025, haleluya, Imana yavuganye nanjye n'ijwi ryayo, irambwira ngo mbwire abantu, haleluya, ko igiye kumanura amavuta yo kugororerwa, igiye kumanura amavuta y'ingororano. Haleluya. Imana ikonekitinge muri ayo mavuta yo kugororerwa, ukore binini, ingororano zibe nini, umwanzi yakomeza kuriganya. Reka dusome ubuhanuzi bwacu turiho bwa Lusi. Muzi ko twareye ku murongo wa 8, ibice biri twareye ku murongo wa 8 tuvugaho ari wo guhurwa na Bowazi kwa Lusi, turamanuka tuvuga 11, ariko kuvugwa neza kwa Lusi ubu tugeze ku gice cya 3, aricyo murongo wa 12. Umva kunuvuga murongo wa 12 avuga ngo Uwiteka akwiture ibyo wakoze ingororano, Uwiteka kwiture ibyo wakoze, ugororerwe ingororano itangaje n'Uwiteka Imana ya Isiraheli. Haleluya. Wahungiye munsi y'amaba yayo. Murumva iryo jambo? Bowazi abwira Lusi ngo Uwiteka akwiture ibyo wakoreye nyoko bukwe, ngo Uwiteka Imana ya Isiraheli iguha ingororano nini bikabije. Ndashaka kuvuga ku ngororano uyu mwaka. Imana ya Isiraheli, Imana dusenga, Imana dukorera, Imana yakunumyeho, iguha ingororano z'ibyiza wakoze. Donc nimo ndavuga ko Imana yanyerekaga, nimba warakoze n'akantu gato, Imana ikibuke. Nimba ari akantu wakoze 2024, so Imana ikibuke. Nimba hari n'umukene wagaburiye, Imana ibyibuke. Nimba hari n'umuntu wavuje arwaye, Imana ibyibuke. Nimba hari n'umuntu wasuye kwa muganga, Imana ibyibuke. Nimba hari n'umuntu wasengeye afite ikibazo, Imana ibyibuke. Buri kintu cyose wakoze cyiza, umwanzi ye kukiriganya, ahubwo Imana igikonekitinge amavuta yo kugororerwa. Imana ya Isiraheli ikugororerere ingororano zirusha ubwinshi ibyo wakoze. Hari igihe dukora, reka mbabwire gatoya, haleluya, impamvu aya mavuta y'ingororano ari ingenzi ku buzima bwacu. Iyo usomye Bible, hari abantu bakoze ibintu bikomeye, sibyo? Ariko ibihembo byabo abanzi babo barabiriganya, ahubwo batangira kubitura ibitandukanye n'ibyo bakoze. Reka mbahe example noya kuri Bible. Turebe kuri Morodekayi. Morodekayi ni umuyuda uvuka mu muryango wa Benjamin. Benjamin ni umuryango wa Basawuli. Morodekayi yari se wabo w'umwamikazi Esteri. Birivuga amateka avuga ko Esteri yari imfubyi, arangije ngo arerwa na se wabo Morodekayi, my uncle. Ngo amaze kumurera barahunga bagishushani. Bagishushani ngo Esteri aza gushingirwa ibwami. Morodekayi ngo yakoraga ku irembo ry'ibwami, ari umukozi wo ku irembo. Ngo igihe kimwe Morodekayi ngo amenya amakuru ngo yuko hari abagabo babiri b'inkone z'ibwami ngo bari mu kagambane ko kwica umwami Suwarusi. Morodekayi ngo amenya amakuru, ngo amenya ko ariyo, amenya n'abenda kubikora, arangije arabaripotinga. Ngo amaze kubiripotinga, ngo iperereza ry'ibwami ngo rigenza ayo makuru, rigenza abo bagabo, ngo basanga ibyo Morodekayi yavuze na ripoti yatanze nibyo koko. Ngo abagabo baricwa. Ngo bamaze kwicwa, haleluya, ngo byandikwa mu gitabo cy'ibwami
ko Moridekayi yakoze igikorwa gikwiriye ingororano. Urumva cyake byandikwa mu gitabo birabikwa. Hari abantu bakoze ibintu byiza ariko habura amavuta y'ingororano, bakora ibintu byiza, bakora ibintu bidasanzwe, bijya mu mafayirozi birabikwa, biri mu tubati byarabitswe. Moridekayi aguma ku irembo. Moridekayi aba mu buzima busanzwe kandi akazi yakoze kagomba kumuhesha umwanya wa kabiri ibwami, ariko aguma ku irembo yicaye ibwami. So ndimo ndavuga ko aya mavuta Imana yambwiye, iyo umuntu ufite ikintu yakoze ariko ingororano yahawe nizihwanye n'icyo yakoze, uyu mwaka Imana ya Isiraheli, haleluya, Imana ya Isiraheli, Imana ikora, Imana ivuga, Imana yakunumyeho, Imana yamaye ubuhanuzi, Imana mvuga, Imana yo mu ijuru ikureyo dosiye yawe mu izina rya Yesu, uhabwa ingororano. Ngo igihe kimwe ngo ahubwo Hamani bari gukuzwa, Hamani akuzgujwe akomeza gushyira hasi Moridekayi. Muzasome Esiteri 6:2 ngo ageza ku rwego noneho ashaka kumwica. Ngo ariko abayuda bagiye gupfa, ngo Moridekayi atuma kuri Esiteri ati se biragenda bite ko tugiye gupfa, ko Hamani yadusabye, ko umwami yadutanze, ko izandiko zamanitswe, dukora iki? Ngo sitabwira Moridekayi ngo simfite icyo gukora nanjye, maze iminsi 30 nagera ibwami. So kandi itegeko riranditse ibwami ko iyo umuntu yaba umugore w'umwami, yaba muntu ucuje ibwami, adatunzwe ngo n'izahabu, adatumijweho ibwami, aricwa. Ati nanjye simfite icyo gukora. Ariko Esiteri atanga igitekerezo Moridekayi ati hari icyo nakora. Turamutse tubwiye Imana tugasenga iminsi 3 ku manywa na nijoro, n'abayuda b'Ishushani bose, nanjye n'abaja n'abagaragu, tukiriza ubusa tugasenga Imana ya Isiraheli, Imana ibasha kutwumva, Imana ibasha kwibuka. Ngo baje ngo barasenga, habaye iki bamaze gusenga? Barasenze ngo umwami abura ibitotsi. Ngo umwami amaze kubura ibitotsi, ngo baramuririmbira biranga, bazana intore biranga, bazana abahamirizi biranga, bazana abanyabwenge biranga. Arabwira ngo muzane ibitabo. Bazanye ibitabo, bazana igitabo cyanditsemo Moridekayi wo kwiremba. Ngo umwami asoma inkuru ya Moridekayi. So aha Bible ntabwo ivuga ngo yari chapter ya kangahe, oya, ariko ivuga ko yasomye inkuru ya Moridekayi, yaba yari hejuru, yaba yari hagati, yaba yari inyuma, ariko igihe cyo guhorerwa cyari cyageze. So nanjye sinzi aho inkuru yawe iri, sinzi aho dosiye yawe iri, sinzi aho dokima yawe iri, sinzi aho bibitse, ariko icyo nzi ni kimwe, navuganye n'Imana imbwira ko Imana ya Isiraheli igiye kumanura ingororano ku muntu wizera. Haleluya. So sinzi ahantu sinzi wabibitse, ashaka bera bimize bunguri biri mu ndaye, ashaka bera byicariye mu baga agendana nabyo, ashaka bera bishize munsi ya butu y'imodoka ye, ashaka bera bikuye mu office akabijyana iwe mu rugo. Ariko Imana yanjye ikura abapfu mu gituro bakazuka, Imana yakuye Lazaro mu gituro yaraboze, naganunga gukura dosiye yawe mu maboko y'umuntu ugahabwa ingororano. Uyu ni umwaka wo kwikonekita amavuta yo guhabwa ingororano. Abwira Rusi ati Imana ya Isiraheli ikugororere ingororano nyinshi cyane bikabije kubera ibyo wakoze. Naye avuga ngo uyu ni umwaka wo kwikonekita amavuta yo guhabwa ingororano. Ngo umwami asomye ngo asanga mu gitabo handitswe Moridekayi ngo nibikorwa yakoze nibihemba kwiriye. Umwami arabaza ngo se uyu muntu ibihembo byarabihawe ko byanditse ku izina rye? Bati wa nyagasani nabyo yahawe, ngo ahubwo yahembwe kwicara ku irembo. My God, Bible zikunivuga ngo umwami aravuga ngo ninde uri hafi aho ngo Moridekayi agororerwa. Haleluya. Iki gitabo ndagikunda cyane, muzagisome cyose. Ngo ninde wicaye hafi aho ngo Moridekayi agororerwa. Hasanga ngo ku irembo hageze wageranaga dosiye ya Moridekayi, wayicariye. Mwumva imbaraga z'Imana, nta kintu cyahagarika igihembo cyawe. Imana ateguye kuguhemba. Biratangaje cyane, bitangaje gusanga ko wari ubitse igihembo cye, wari ubitse ingororano ze, n'ugiye kumugororera. Bavuga ngo nyagasani nta wundi hafi akiretse Hamani mumubwiraze. Umwami abaza ngo umwami akunze kubaha bamugororera iki?
amagenda mu birori bakazana ibintu by'agaciro, bagatanya umuntu ukomeye kurusha abandi mu gihugu ngo akamujya imbere mu giyamamaza ngo dore umwami akunda ko azajya mugenza. Umwami ngo ibyo byose uvuze izo ngororano hatabuzeho nimwe, genda ubikorere Moridekayi w'umuyuda wicaje ku irembo. So igihe cy'Imana cyo gororwa kigeze rero, na wa wundi wicaje dosiye, na wa wundi wicariye dokima niwe uyikura akagutambagiza. Uyu mwaka 2025 rero bitaragira mu kwezi kwa kane niko ubuhanuzi nahawe buvuga. Haleluya! Iyakoresha Hamani wawe, yakoresha inshuti yawe, Imana ya Isiraheli ikure dokima yawe ikugororere mu izina rya Yesu. Hari indi nkuru nayo iri mu gitabo cy'Itangiriro ivuga ku mugabo witwa Yosefu. Iyo nayo iramfasha cyane. So birakomeye. So reka mbwira gato kuri Moridekayi na Rahabu. Muziko Moridekayi yamaze imyaka 5, sibyo? Yamaze imyaka 5 yaratanze amakuru amwicaza ku ntebe ikomeye. Yamaze imyaka 5 yaratanze amakuru amuhesha ingororano. Yamaze imyaka 5 yaratanze amakuru amuhesha icyubahiro mu gihugu. Yamaze imyaka 5 yaratanze amakuru amuha promotion. Ariko imyaka 5 ayimara ku irembo. Ariko umunsi wo kugororwa ugeze, Imana iramutambagiza. Umunsi wo kugororwa ugeze, Imana imusimbuza Hamani. Ngo nibye byose Imana ibiha Moridekayi. So nawe rero sinzi imyaka umaze ukora n'ugororerwe, sinzi imyaka umaze utava ahantu uri. Yaba ari 5 nka Moridekayi, yaba ari 30, yaba ari 10, yaba ari 20, umaze wicaye ahantu hamwe, umaze ukorera ahantu hamwe, umaze business idakora, umaze business idahinduka, umaze igihe urugo rudahinduka, umaze igihe akazi kadahinduka, umaze igihe uri mu mwanya umutavamo, umaze igihe ibyo ukora utabibona, umaze igihe n'ibikora ibyiza akaguhemba ibibi, umaze igihe ufasha abantu akaguhemba kukuvuga, yaba ari imyaka 10, uyu ni umwaka wawe nawe. Uyu ni umwaka Moridekayi yo kuva ku irembo agahabwa ingororano. Uyu ni umwaka wo gutabarwa kwawe. Uyu ni umwaka wo gusubizwa kwawe. Uyu ni umwaka wo kwaguka kwawe. Uyu ni umwaka wo guhabwa imbaraga. Uyu ni umwaka w'ubutsinzi mu izina rya Yesu. Amen. Indi nkuru nayo turimo ku ngororano ko isi kuniteye yo nago yiteguye kutugororera uko dukora. Undi mugabo nawe nshaka kuvugaho ni Yakobo muri Bible mu Itangiriro wenda ibice 31 guhera kuri 41. Reka amasome wenda Itangiriro 31 guhera ku murongo wa 41. Havuga ngo iyo myaka uko ari 20 nabaga iwawe nagutendeyeho abakobwa bawe bombi imyaka 14, mara imyaka 6 nkorera umukumbi wahinduye ibihembo byanjye inshuro 10. 22. Iyaba Imana ya data, Imana ya Abrahamu, iyo Isaka yubaha itarabanye nanjye, nuba warabuze kusezerera ntacyo mfite. Imana yabonye kugirirwa nabi kwanjye n'umuruho w'amaboko yanjye, iri joro ryakeye iragukangura. Amen. So uyu mugabo Yakobo tuvuga, reka mbabwire ku isi nta muntu itinya kuriganya. Uyu Yakobo n'umwana w'isezerano direct. Icyambere, Yakobo ni mwene Isaka, Isaka ni mwene Abrahamu. Icya kabiri, Yakobo ari mu nda nyina Rebeka, Imana amuvuze na Esawu. Iravuga ngo uyu muto azaba umukuru kuri mugakuru, azaba umutware, azaba ishanga rikomeye. Ariko uyu mugabo ageze mu isi nago yarariho umugisha w'Imana ariko akariganywa. So hano igihe umuntu aba ariho umugisha w'Imana ariko ibihembo bye bikariganywa. Yakobo uyu nguyu ageze kwa Labani, by the way Labani na nyirarumebo arimo arariganywa n'umuvandimwe. Imana itakukinguriye, Imana itakuburaniye, Imana itakuvugiye, niwo muvukana arakuriganya, niwo muvukana ariganya ibihembo byawe, niwo muvukana guteza ibibazo, niwo mwonsibere rimwe guteza intambara, niwo mwakundanya gutera intambara, n'umugore washatse gutera ibibazo,
n'umugabo wagushatse gutera ibibazo, n'umwana wabyaye agutera ibibazo. So Labani ageze kwa nyarume, Yakobo sura ageze kwa nyarume Labani ngo yatangiye kumukorera, ngo Labani abona Yakobo ariho umugisha w'Imana, ngo abonye ari umugisha w'Imana, ngo aramubwira ati nenderaho nguha umugore, amutendera ashaka Rasheli. Ariko ngo akoze imyaka 7, mu mateka avuga ko umuntu atendera umugore imyaka 7 aba mu rugo akora, ngo arangije gukora imyaka 7 amuha mukuru we niyamuho yatendeye, kandi Yakobo yarakunze Rasheli. Ngo agiye kumuburanya ambwira ati oya, twebwe umuco wacu dushingira abakuru, ntabwo dushingira abato bakuru bahari. Arangije akora iki rero? Ngo amuha na Rasheli na Leya, nawe amutenda indi myaka 7 iba 14. Ngo arangije ngo amusaro no gukorera imikumbi izamutunga n'urugo rwe. Yakobo avuga neza yeru yavuga ngo nagutendeyeho imyaka 20, ariko ntabwo wabuze kuriganya ibihembo bya inshuro 10. Isi iraturiganyije, abantu baraturiganyije, abantu bakora neza bakariganywa, abantu bakora ibyiza bakariganywa, abantu bavuga neza bakariganywa, abantu basenga neza bakariganywa, abantu barariganywa. Ni ku isi imeze. Bahamani bazi kwicara dokima z'abantu, bazi kwicara imigisha y'abantu, bashaka guhora batwungukaho batubeshya. My God, uyu mwaka wo guhabwa ingororano, Yakobo arambwira ngo yitaba Imana ya Abrahamu. Reka nkubwire cyaki. Haleluya, haleluya muvandimwe unyumva ukurikiranye Bishop John Kechano, reka nkubwire iri jambo kandi uryakire nk'ubuhanuzi bukomeye. Ntabwo ingororano zigiye kuva mu bushake bw'abantu, ahubwo Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo wizeye, wasenze, yakunumyeho, nigiye kuburana ingororano zawe. Byakambwira ngo muri wowe, mu bitekerezo byawe, no mu byiyumviro byawe, no mu mikorere yawe, no mu mitekerereze yawe, naguba wabuze kundiganya, kuko ibyo watekerezaga byose n'ibyo wakoze byose wandiganyiza inshuro 10 ibihembo. Ariko Imana ya data Isaka, Imana sogokuru Abrahamu niyo yandwaniriye, n'iri joro yagukanguye. Haleluya, my God. Imana igera Labani kangura ku buzima bwawe, imuhe gasopo. Imana yakanguye Labani. Yakobo, reka mbaha iyi story muyumve. Yakobo yaragiye, Labani amuriganyije murabizi, ariko akora ibihembo amuriganya inama cyangwa imikumbi. Ariko Imana iha Yakobo ubwenge bwo gukoresha kugira ngo ibyiza bibibye. Labani agiye kureba asanga ibyiza yariganyaga Yakobo, Imana bihaye Yakobo. Yakobo amuseze yagiye, Labani n'abahungu be bagambira kumuku cyangwa bamunyaga ibintu bye. Bari mu nzira bagenda iryo joro, bwije baryamye babyuka bamufata. Imana iramukangura nijoro, imuha gasopo. Yamubwira ngo Labani, uramenye udakora kuri Yakobo, kuko ibyo ngibyo yakoze byose yabikuye mu muruho we. Reka mabwire Yakobo rero ikintu yakoze kwa Labani. Icya mbere, Yakobo ngo yasanze amatungo ya Labani aramburura, na nimwe yongeye kuramburura. Icya kabiri, yasanze ngo abajura bamurira amapfizi, nta mpfizi yongeye kuribwa. Icya gatatu, yasanze abajura bamwiba, nta mujura yongeye kwiba amatungo ya Labani. Icya kane gikomeye, kubera icyo ngo abajura batibaga Labani, ngo Yakobo yarindaga ku manywa ku zuba na nijoro mu bitotsi akarara arinze amatungo ya shebuja. Ariko ntabwo yigeze agaciro uwo muruho, ntabwo yigeze agaciro icyo gikorwa cy'uko nta tungo ryongeye kuramburura, cy'uko nta mpfizi yongeye kuribwa mu gasozi, cy'uko nta mujura yongeye kwiba amatungo, ko Yakobo yarindaga ku manywa na nijoro, akicwa n'ibitotsi, ku manywa akicwa n'izuba. Ariko ntiyamugirira imbabazi. Isi nta mbabazi dufitiye, isi nta muhwi dufitiye, isi nta rukundo dufitiye, ariko Imana twizeye idufitiye urukundo kurusha isi. Haleluya. Imana twizeye idufitiye imbabazi, Imana twizeye idufitiye urukundo, Imana twizeye iratuburanira, Imana twizeye ikanguye Labani umaze imyaka myinshi agukurikiye, umaze imyaka 10 kuriganya ibihembo, umaze kukuriganya inshuro 10, umaze kuriganya inshuro 20, umaze kuriganya inshuro 5. Iri joro Imana imukangure, imubwire ngo n'umwana wanjye nahaye umugisha. Labani uramenye utagira icyo umukuraho. Uyu mwaka 2025 Labani ntagira icyo kuriganya, kaba gato cyaba kinini. Ingororano yawe yose Imana ya Isiraheli iyikumanure mu izina rya Yesu. Haleluya. Akira ingororano, akira amavuta yo kwakira ingororano,
akira amavuta yo kwakira ibihembo, akira amavuta yo kwakira ubutsinzi, akira amavuta yo kwakira umugisha, akira amavuta mu izina rya Yesu, akira amavuta, akira imbaraga z'Imana, akira amavuta ari muri Kristo, akira amavuta, umwuka wo kuriganywa ukuveho, umwuka w'igisuzuguro ukuveho, umwuka w'ubutayu ukuveho, umwuka wo kwicwa n'inzara ukuveho, imbaraga zose zaboshe ubuzima bwawe zikuveho mu izina rya Yesu. Ndagusabira amavuta yo kwinjira mu mugisha wawe, ndagusabira amavuta yo kunesha Labani ukuriganya buri gihe, wakora ukariganywa, abandi babona promotion ugasigara. Uyu mwaka ndakwatura promotion, abandi bagashingirwa ugasigara. Uyu mwaka ndakwatura gushingirwa, abandi bakagura imodoka ugasigara ugenza ibirenge. Uyu mwaka ndakwatura umugisha y'imodoka, abandi bakubaka amazu ugasigara udafite no gukodesha. Uyu mwaka ndakwatura amavuta y'inzu, ndakwatura amavuta yo kunesha, ndakwatura amavuta yo guhembwa, ndakwatura amavuta yo kubyara. Abandi barabyara, imyaka 2 irashize, 5 irashize, 7 irashize. Mu izina rya Yesu, akira ingororano muri aka kanya, akira umugisha. Abo mwiganye babonye akazi, babaye abadeje, babaye abayobozi, uracyagena na dokima gusa, uracyasaba n'ibyo kurya, warize, uri umuhanga, ariko imiryango yaje gukinguka. Ndakwaturaho umugisha, ndakwaturaho ingororano, ndakwaturaho kwaguka, ndakwaturaho kunesha, ndakwaturaho gutera imbere mu izina rya Yesu. Ndasabye ngo amavuta kumanukeho, Imana connecting amavuta yo guhabwa ingororano. Labani wagukurikiranye igihe kinini, iri joro Imana imukangure. Hamani wakwicaje ku irembo kandi ibikorwa yagiye bikuriye ingororano, uyu munsi Imana imwimure yagushire mu mwanya we. Imbaraga z'ingororano zimanuke ku buzima bwawe. Bivuze ngo Bowazi abwira Rusi ngo mukobwa we, ngo Uwiteka Imana ya Isiraheli iguhe ingororano zigukwiriye, ikugororere mu izina rya Yesu. Ndagusabiye ngo Imana ikugororere, ndagusabiye ngo Imana iguhe umugisha, ndagusabiye ngo Imana ikorere ibitangaza, ndagusabiye ngo Imana igufungurire imiryango, ndagusabiye ngo Imana iguhe umugisha, ndagusabiye mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zikora ibitangaza, imigisha muri Kristo Yesu igaragare ku buzima bwawe. Imana ikugororere, Imana igukingurire, Imana ikureho Hamani, Imana igukureho abakurwanya, Imana igukureho abagukurikiranye, Imana igukureho imbaraga z'umwijima, Imana ikureho karande winjiye mu muryango kugororerwa mu izina rya Yesu. Ubwo n'ubuhanuzi bwa gatatu Imana yamaye guha ubuzima bwanyu. Imana iba connecting muri ayo mavuta mu izina rya Yesu. Imana iguhuze n'umuntu w'umumaro, Imana iguhagurukiza kuvuga neza, Imana iguha ingororano y'umwaka 2025, umwaka kugororerwa. Icyo wabuze 2024 ucyakire mu izina rya Yesu. Amen. Shalom, shalom. Mukomeze mukurikirane mu channel yacu Bishop Niki, urabona umugisha. Turakomeza tuganire ko amagambo y'ubuhanuzi. Iyi fazi y'ubuhanuzi nirangira, tuzinjira mu kindi gice cy'umwuka avugana natwe. Tugenda tuganira ku by'Imana ivugana natwe. Tuzinjira mu gusenga, twige ku gusenga, tuzinjira mu birere, tuzinjira ahantu hadasanzwe. Ariko Imana ya Isiraheli izaduha umugisha kandi izakora ibitangaza ku buzima bwacu. Dukomeze twifatanye kandi dukomeze twumve ijambo ry'Imana. Mukomeze mushyigikire iyo jambo, mukomeze enjoying, kandi ndababwiza ukuri kwa Yesu ko aya mavuta azababaho mukabona ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Amahoro y'Imana bane namwe, umwaka mushya muhire mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ubutaha tuzagaruka kandi tubabwira icyakane tuzakivuga ubutaha. Icyakane kiravuga kuba mu bwihisho bw'Imana, kuba munsi y'amababa y'Imana uyu mwaka mu izina rya Yesu. Amen.